Ngira ngo kwa uriya mugore ntasigaye menya ajya duhabamo n'ibisi. Gushakishiriza ubwinshi mu mazi. Ariko nanjye reka nsomewe. Nzashimira Imana, nzayisingiza, mbwire bose ibyiza yankoreye. Gahinda karakanyagwa. Gahinda karakanyagwa. Ubuzima. Yacana aca mwuka byaramwe ko ariko irayikata. Wiriwe, mama. Wiriwe neza mute, mukobwa? Umeze neza? Ariko rwose ukuntu uba wirirwa uririmba indirimbo z'amashimwe. Erega mba nshima Imana, aho idukuye niho habi. Erega aho tugeze na dufite impamvu nyinshi zituma dushima Imana. N'ubugome bwawe, mama. Uvuze ngo iki mute? Uratinyutse ubwira nyoko wakwibyariye ngo ndi umugome? Nta soni? Mama, Ese utinyuka umara imyaka 30 yose waratubeshye ko data yapfuye kandi ari muzima. Ugize ngo iki? Imyaka 30 ari muri gereza. Ese mute, ntabwo unyizera? Ayo makuru wayakuye he? Mute. Hmm? Wansobanurira ibintu numvishe neza mu matwi Umva yanjye. mubwire Beatrice. Abana. Data ni muzima. Ngo iki? Mama, tubwire ukuntu watubeshye imyaka 30 yose. Iso ni muzima, iso waramubonye? Byagenze bite ese mute? Usigaye ushira isoni bingana uko ku buryo amakuru nabihereye mwembi na musaza wawe Mute. Patrick uyu, Mute. mbabwira ko iso amaze imyaka 30 yarapfuye, ugiye kubihindura zero muri aka kanya? Umva nkubwire, Patrick, papa ni muzima. Ikirenze kuri ibyo, twaribonaniye. Mute, aya makuru tuyizere, uyahagazeho n'amaguru yombi? Papa ni muzima, Patrick, twaribonaniye. Ubu ngubu asigaye yirirwa azenguruka akora amasafuriya n'amajerekani mu ngo Ngaho. z'abantu. Noneho nganyumvire. Mama, kugeza ubwo papa arangiza igihano cye akagira ipfunwe ryo kugaruka mu rugo. Oya, biteye isoni n'agahinda, mama. Mva Patrick nawe Mutesi, bana banjye, munyumve, mutege amatwi mbabwire. Iso yarampemukiye. Iso yakoze amarorerwa arenga ubwo namubuzaga bigitangira ntacyo arakora, yange kunyumva mute. Ese Patrick, Mama, agahinda. Iso yijandike muri jenoside yakorewe Abatutsi 1994. Mama, turakumva pe, ariko bigomba Byari guhinduka. bikomeye, biteye ubwoba, bwari ubugome bukomeye. Ese mute? Ariko mama, ukwiye kubabarira papa. Ntabwo yari akwiye kuza ngo ajye mu mihano. Ntabwo mwumva amakuru. Mama, uzi n'ikindi? Kwa muzehe. Emwe. Kwa muzehe. Karibu, nimwinjire. Amahanga rwasabaye. Uraho kajyambere? Muraho, muzehe. Uraho, uraho. Mukomere, mukomere. Mukomere, mukomere musaza. Muriho? Muraho neza, musaza wawe. Marigari, muraho neza? Muraho. Muraho, muraho. Oya, tambuka wicare ngaka gatebe. Karibu, karibu. Kajyambere. Kara muzehe. Uraho? Ndaho, ndaho, ndasunze itwe, ni ukuri ndaho, ariko nta mibereho. Watashye ryari? Yewe, maze iminsi naratashye, ibihano nabirangije, ariko muze ubu nagize ikibazo, Marigari, cyo kuzasubira mu rugo iwanjye kubera ipfunwe ry'amahano nakoze. Nibyo rwose, ipfunwe ryo rigomba kubaho. Ni mu gihe. Umva, ubu twese dufite ipfunwe mu muryango, ibintu wakoze. Ariko se banze gusome, banze usome. Se wagira ngo wa muntu we. Akira aho dusanze naho ngaho. Ehe. Nagaherukaga se wa muntu we. Kajyambere rero, buriya Mukamana afite ibikomere, ntawamurenganya. Nge tujya tuganira, ajya dusura, urumva, ajya dusura. Rwose. Ariko rwose afite ibikomere pe. Ariko rero kubigira ni ngombwa, ntabwo ibyo nakoze bikwiriye Umunyarwanda. Urumva, afite ipfunwe ry'ibyo wakoze. Narahemutse rwose. Urumva. Size umuryango icyasha. Ntabwo nari nkwiye rwose kuba ndi muri sosiyete nyarwanda, kuko uretse leta y'ubumwe igira imbabazi, ibintu nakoze ntabwo byari bikwiye gutuma. Kajyambere, reka. Ubu ngubu kubera ipfunwe n'ikimwaro cy'amarorerwa so yakoze, ubu ngira isoni n'ikimwaro cyo kujya mu bandi ngo njye mu makoperative nk'abandi bagore niteze imbere. Aho nyuze nkagenda nikandagira, mvuga ati: "Buriya uriya arandeba," avuga ngo: "Dore cya kigore cy'umwicaye." Ese bana ba Patrick? Ndakumva cyane. Nawe mute? Turakumva, mama. Ntabwo mwibuka ukuntu nabareze mukiri batoya kugeza mugeze aha mubaye abasore n'inkumi? Ntabwo ibyo byonyine bihagije? Buriya ese muri kumva akenewe muri uru rugo koko? Hmm? Mama, mama, agahinda kawe ndakumva, ariko ukwiye gutera intambwe ukababarira, kuko ikibi ntabwo gihorwa ikindi kibi, ahubwo ikibi cyiturwa ineza. Niko Patri, ibaze iyo shusho so yagarutse muri uru rugo. Mama. Niba bimeze uko nguko adahari, ibaze none hahari. Oya mama, ibintu bigomba guhinduka ukababarira papa. Uzi n'ikindi mama? Ndambiwe ubugome bwawe, kuko ibyo numvishe mu matwi yanjye birantunguye. Ntabwo nari nzi yuko wakora ubugome bugeze aha ngaha. Ese Patrick? Ndagiye. Patrick! Mama. Nawe uratinyutse umbereye nka mushiki wawe ngo ndi umugome koko? Oya mama, ukwiye kurenga ibyo byose. Ayo mateka ugomba kuyarenga, ukababarira papa akagaruka mu muryango. Imyaka 30 yarahanwe, mu gihe arangije ibihano bye rero mwakire. Ndabakujije mugeze ahangaha, ubu ngubu muri kumva ko isomo mukeneye. Oya mama, ubitekerezeho, papa agomba kugaruka mu muryango. Mutesi, Patrick, ariko bantu ngo agaruke mu rugo. Iri ni ishyano ngushije, ni ukuri. Wiriwe neza, James. Chérie, meze bite? Maze ashaka kunziza, meze bite? James, ntabwo meze neza pe. Mute kugera hino byagenze bite? James. Karama. Nasanze urukundo twakundanye ari urukundo rudashoboka. Bigenze bite se kandi none? James. Karama mukunzi. Naje kumenya ko data akiriho. Data amaze imyaka 30 muri gereza. Mama yari yaratubwiye ko data yitabye Imana. Ikigeretse kuri ibyo, akaba ariwe wari uyoboye igitero cyatsembye umuryango wawe. James, nkurikije ibyo data yabakoreye, ntabwo nemerewe kwitwa umugore wawe. Mute. Karame James. Amakuru mbwiye nyamaranye igihe. James, utambwira ko igihe cyose tumaranye aya makuru wari uyafite? Mute. James, uzi ko menye neza ko buriya washakaga kuzanyihimuraho? Mute, urukundo ngukunda ntabwo runyemerera kuba nakwihorera rwose, kandi ndagukunda urabizi rwose. Egera hino nkubwire. Nanjye ndagukunda James. Mute, Mute. Karame James. Tega amatwi nkubwire. Urukundo rwanjye nawe rugomba gutera umusingi wo guhuza umuryango wacu. Isi yakoze amahano yijandika muri Jenoside yakorewe Abatutsi, ariko imyaka 30 amaze muri gereza yaratowe kandi yigishijwe byinshi, kandi ntabwo amakosa y'ababyeyi bacu tugomba kuyazira. James, Karame. ushatse kuvuga ko nyuma y'ayo makuru yose, nyuma y'ibyo bintu byose, ushobora kunyemera tugakomeza kuba abakunzi? Mute, shyira umutima hamwe, ongera useke. James, urakoze cyane. Mute. Karame James. Ndagukunda rwose pe. Nanjye ndagukunda chérie. Wow. Mute. Karame. Urukundo rwanjye nawe rugomba gutera umusemburo wo guhuza imiryango yacu. Ni ukuri pe. Mute, wari uzi ko ibikomere by'Abanyarwanda bikiri byinshi? Ni ukuri ni byinshi pe. Ariko twe nk'urubyiruko umusanzu wacu ni uyu nguyu: tugomba guhuza ababyeyi bacu, papa wawe n'abandi babyeyi bose bari muri gereza maze bakaba barijanditse muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Iki ni cyo gihe cy'uko bari gutahuka bakaza mu buzima busanzwe, ariko tugomba kubakira nka sosiyete nyarwanda, tukabahumuriza, gahunda ya Ndi Umunyarwanda igashinga imizi, tukubaka u Rwanda ruzira amacakubiri. Ni ukuri pe. Ariko se Mute, Karame. ibibazo njye nawe tugendeye mu mwijima, mu macakubiri y'ababyeyi bacu, n'abandi bakaba nkatwe, urabona byagenda bite? Byaba ari ikibazo gikomeye cyane. Amateka yakwisubira. Cyane. Mute, niyo mpamvu njye nawe tugomba kubera abandi iki? Umusemburo. Ni ukuri pe. Tugomba tukabahuza. Njye nawe dufatikanyije, ndabizi ko ibyo byose tuzabigeraho. Urabyemeye? Yego, ndabyemeye James. Uriteguye? Cyane pe. Ni ukuri? Ni ukuri. Aho twigendera. Tutizimba mu magambo, nkubwira inama. Mukamana nkurikije uko yakomeretse, ku bwe yifuza ko atazigera kubona mu buzima bwe utakorwa winjira muri ririya rugo, urumva? Ariko ikintu mbona cyo ni umuntu yakwigishwa kumva kenshi ujye mu nzego z'ibanze, kwa mudugudu. Yego. Urabona twe turisaziye rega, ntitwashobora kugira ngo tugwerekeze ngo bikunde. Yego. Ntitukiva hano mu rugo, urumva? Yego. Ariko jya kureba ba mudugudu. Urawe wacu. Mudugudu wa Karasibo baratojwe rega. Leta y'ubumwe icyo idufasha, icyo idukangurira ni uko Abanyarwanda twese turi umwe. Oya rwose ni. Urumva, turi umwe, kandi gusaba imbabazi ni intambwe ya mbere wateye. Ugomba gusaba imbabazi mukanazihabwa, urumva? Yego rwose. Numvise barakubabariye kwa Dansire. Dansire yarambabariye rwose, ni ukuri. Rero niba abo wahemukiye barakubabariye, ntago Mukamana ariwe wananirwa kukubabarira, urumva? Ikindi kiba kigomba no gushimira Leta y'Ubumwe izanye gahunda nziza. Oya, ni umubyeyi rwose. Inkotanyi kuba zitarihoreye, noneho ziza kwihorera, n'uyu munsi tuba tukiri mu bwicanyi, mu rwango, mu macakubiri, amakimbirane adashira, urumva? Rwose. Ariko rero turashimira Leta y'Ubumwe. Rero inama nakugira, genda urebe abagabo, ari abagabo ntiyapfa abandi, urumva? Ugende bagufashe baguherekeze mu rugo. Maze muzehe, ni ukuri ntabwo ari ubwa mbere ugiriye inama. Niyo njya kumva umuhanano wawe, ntabwo mba narakoze ibi. Reka ngende njye kureba Mutwarasibo na Mudugudu, ariko na Dansire ntabwo umusiga, kuko ni umwe rwose mu bagomba kumfasha kwinjira mu rugo. Baratakirana imfura. Rwose pe. Kuba waramuhekuye Maze ukamutsembera umbabarire umuryango rwose. ariko akakubabarira, Genda ni imfura rwose. cyane. Nongeye kubasaba imbabazi namwe aho Saba imbabazi. Ndagiye. Rero abana barakuze, ariko ntibasuhuza kubera icyasha dufite musaza wacu. Ni agahinda, yewe, ni agahinda rwose. Ye, ngaho. Eh. Ye, naho ubundi ntabwo biba byoroshye. Ntabwo biba byoroshye. Ariko ni ugufata iya mbere, gusaba imbabazi, kubabarirana, ubundi igihugu cyacu kikazatemba amata n'ubuki, urumva? Abaha, muraho yemwe, abaha? Yego ye, nimwinjire, ntabwo hakinze. Uraho, mukama? Uraho neza, Mudugu. Ni amahoro? Ni amahoro. Urakomeye? Turaho. Mukama. Dansi, uje mu rugo rwanjye, ni karibu rwose, ngize intebe, nimwicare. Ego Bikira Mariya! Niko Mudugu? Karame. Uyu mugabo aramara iki mu rugo rwanjye? Iyi nterahamwe. Ntabwo akiri intera. Yibagije ibyo yasize akoze mwe. Umva, mukama, uyu ni Kajyambere, umugabo wawe. Uyu ni Kajyambere w'interahamwe wirengagije ibyo Agarutse yakoze mu muri rugo. Rusizi. Yarahindutse. Icara tumanze tuganire. Yego mute, nawe Patiri, muze mundebere nshuti aha ngaha. Tuganire, icara tuganire. Papa. Ni ibiki bahura? Uraho? Muraho, mwana we. Uraho neza, papa. Muraho neza. Umukobwa si ishyano. Mwana, muraho neza. Papa, Mwana ni wa- karibu rwose. Mute, muraho. Mama Patiri, dore papa, genda umusuhuze. Patiri, papa, Patiri, uraho mwana wa. Uraho, papa. Mwana, uraho neza. Uraho. Oya, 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 kirazira gutandukanya umwana na se, hari amategeko abihana. Yego, murekera. Uretse, mukama. Aba ni abana banjye reka. Uretse, nawe ni papa wabo, nawe ni papa wabo, uyu Kajyambere ubona. Oya, ntabwo akiri se w'abana banjye. Twicare, twicare, tumanze twicare tuganire, sibyo mukama? Twicare tumanze tuganire. Aha, kubona bitari bworohe. Umva Mukamana, rero uyu Kajyambere ubona amaze amezi 2 afunguwe, ariko akagira ipfunwe ryo kugaruka mu muryango. Birakwiye ariko. Akumva afite ikimwaro. Nawe urabizi ko yakwandikiye inzandiko nyinshi, ntiwigeze umusura, ntiwigeze umusubiza, kandi n'abana ntiwigeze ubohereza ngo bamusuhuze. Icyo kimwaro cyose rero n'ibyo bikorwa byose biwamukoreye, ntiyigeze agira umutima wo kumva ko nataha ari uri bumwakire, agatekereza amahano yakoze mu 1994 ubwo yicaga Abatutsi, akareba aje mu mudugudu yiciyemo, yayoboye igitero aje kwica abantu bari bawurimo, ariko akavuga ngo bitewe n'uburyo wamubaniye, agatekereza ko utari bumwakire, kandi n'uri muvandimwe nawe yaramubabariye. We noneho yamubabariye ataranafungurwa, kubera inzandiko yamwandikiye zatumye we afata umwanzuro ajya kumusura, aramubabarira. Kandi urabizi ko mu gihugu cyacu dufite intego yo kuvuga ngo ndi Umunyarwanda, nta bwoko bukiba mu gihugu cyacu, twabaye umuntu umwe. Twaratojwe, intore yacu yaratuyoboye iradutoza, uyu munsi turi Umunyarwanda. Rero numuheza ukamushyira inyuma y'umuryango. Ntabwo araba akibaye umunyarwanda. Azagira ibibazo yagize muri gereza, n'ubwo bwose yari ari guhanirwa ibyo yakoze, ariko nawe gira impuhwe. Ese Mukama, uragira ngo niwo babaye kundusha? Njye yiciye umuryango, akanyicira umwana, abana barindwi n'umugabo wanjye n'umuryango wose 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 yarasembye. Nkaba nsigaranye agahungu kamwe ka James. Ubona ari wowe ubabaye kundusha? Kuki wowe utagira kubabarira? Mukama, babarira n'umugabo wawe, wigira abana bawe imfubyi kandi bafite se. Ase koko Dansi, umugabo wanjye wirengagije ibyo yakoze byose? Ntabwo waramubabariye? Nabyirengagije, narababaye, ndanababarira. Uri kubyumva neza? Rero niyo mpamvu nkubwira ngo reka umugabo atahe. Mama James, Imana iguhe umugisha pe. Oya, nibyo bana ba. Ese twazageza hehe dukomeje muri ibi? Ase Dansi, gute waba warababariye umugabo wanjye n'ibyo mwanyuzemo byose kubera we? Ni gute ngiye nareka kumubabarira? Oya, mubabarira. Nawe ukwiye Mukama. kubabarira. Urambabariye? Arakubabariye. Mukama, urambabariye koko? Cyane rwose, karibu mu rugo iwawe. Mukama. Urakoze cyane, mama. Ngaba abana bawe. Ntabwo byari bikwiriye. Mama, ntiwabyumva uburyo twishimye. Bana banjye, ntabwo byari bikwiye. Papa, ni karibu mu rugo pe, uhawe ikaze. Nakoze amahano, nijanditse muri jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994, mbasigira isura mbi, abavandimwe ndabahekura, ariko kubw'imbabazi bampaye n'izo mu mpaye, guhera uyu munsi ngiye gufatanya n'abandi banyarwanda bose kubaka igihugu. Kabisa. Urumva? Kandi ni ukuri, nawe ntarasaba imbabazi ntayo nami. Ni ukuri, mudugu, umfashe, ndahera kwa Petero, nzamuke, ngende ngere kwa Leonira, bose mbasaba imbabazi, nongere nshimire Dansira mpaye imbabazi Cyane. akaba yanekeje mu rugo. Dansira Ukuri rwose. Kajambe. Warakoze cyane pe. Mwarakoze, babyeyi banjye. Murakoze, muyobo. Kajambe, icyo gitekerezo ni inyamibwa pe. Cyane. Ariko muzirikane ko agarutse mu muryango, Nibyo rwose. hari byinshi atazi kubera ko yari afunzwe. Birumvikana. Mukwiye kumuba hafi, ntimumushyire kure y'umuryango. Ni ukuri pe. Mukamwegera, mukamuganiriza, mukamugarura muri mood ya "Ndi umunyarwanda". Cyane rwose, muyobo. Kandi mukamutoza nk'uko namwe umutoza w'ikirenga yabatoje kuba umunyarwanda, nawe mukamumenyereza akaba umunyarwanda, hanyuma tukubaka igihugu. Rwose. Ngaho rero tugende tugere no kuri abo ngabo batarasaba imbabazi. Cyane bose. rwose, muramuhereze ngo bana. Mumerekeze rwose.